Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi Imana yawushyize ngo twishime, tunezererwe kandi tunezererwe muri yo. Turashima Imana rero cyane ko ari Imana nziza, turashima Imana ko ari Imana ikomeye, turashima Imana ko ari Imana idufitiye imigambi myiza. Uko biri kose, uko byemeze kose bene data, Imana ni Imana ntihinduka, uko yari iri niko iri niko izahoraho. Urukundo rwayo, ubuntu bwayo, imbabazi zayo, uko byose byari biri niko biri niko bizahoraho. Haleluya! Reka natwe rero tugume dutumbire Umwami Yesu, tumbire Imana yacu, niyo idahinduka, nimba ivuze iba yavuze. Haleluya! Nimba ivuze ngo baho ubaho, nimba ivuze komera, ivuze ngo komera urakomera. Haleluya! Kuko niyo ifite ijambo dukeneye muri igihe turimo, niyo ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwanjye n'ubwawe. Haleluya! So ndayishima rero, ndayishima ku bwanyu, ndayishima ku bw'abana banyu, ndayishima mu izina ry'Umwami Yesu. Ni Imana nziza, ni Imana ikomeye, ni Imana y'igitangaza. Mukomeze muyizere bene data, kandi ndabasengera ngo Imana ikomeze ibahe umugisha, Imana ikomeze ibahe amahoro. Ababyeyi barwaje abana, ndabasabira ngo abana banyu bakire mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Iyo myuka igomeza ijyana abana kwa muganga barwaye indwara zidakira, mu izina rya Yesu ndirukana iyo myuka ya Satani. Abana banyu babe bataraga, bakomere, bazabeho kandi bazakorera Uwiteka mu izina rya Yesu. Amena. Ndashaka ko tuganira ku ijambo riva muri Ezekiyeli 37, duhere ku murongo, reka mbere ku murongo wa mbere. Bibiliya ivuga ngo ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya ngo cyari cyuzuyemo amagufwa. Haleluya! Ngo anzengurukana aho yahakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye pe, yari yarumye rwose. Haleluya! Ngo yari yarumye kumva rwose. Haleluya! Ngo yamuzengurukanye mu kibaya kirimo amagufwa yumye, ngo kandi ayo magufwa yari yumye rwose. Uzi ko hari abantu bisanga mu buzima bumeze nk'ayo magufwa, ibintu byose bisa nk'ibyumye, dry. Haleluya! Finance, ubuzima busanzwe, umva ibyo ukora byose, ibyo wahinze ugasanga nta kintu kizima kirimo. Haleluya! Nta kintu kizima kiri hehe kiba kirimo. Haleluya! Iyi mbega ni nk'iyerekwa Ezekiyeli yagize. Haleluya! Ngo yigeze muri icyo kibaya cyari cyuzuye amagufwa yumye. Haleluya! Maze ngo ukora maze aya magufwa urabona yakongera kubaho. Haleluya! Aya magufwa urabona ko yakongera kubaho. Ngo aravuga ati